Mwaramutse, zinduka usenge, byuka usenge, gusenga mu gitondo. Reka tubyinire Imana muri aka karirimbo, duhimbazemo Imana muri iyi burakeye yacu. Amen. Ntabwo azahera sa. Haleluya, amasezerano we erazaza. Naho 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 naho, oya ntabwo azahera sa. Amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera za. Oya ntabwo azahera za. Amasezerano y'Imana, byinira Imana. Ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azaheraza. Haleluya, iyo usenga ugire kwizera, oya ntabwo azaheraza. Komera, komera, komera munyamasezerano, ni Imana isohoza amasezerano. Humura, humura, Imana ibirimo, Imana ibirimo we. Oya ntabwo azaheraza. Amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azaheraza we. Yego we, iyo usenga ugire kwizera, oya ntabwo azaheraza we. Komera, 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 humura. Ni Imana yumva gusenga kwacu, ni Imana isubiza abera. Zinduka usenge, fungura usenge, fungura umunwa usenge. Amasezerano Uwiteka abirimo. Komera, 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 komera mugenzi mu rugendo, komera. Oya ntabwo azaheraza. Komera, komera, ntabwo azaheraza. Oya ntabwo azaheraza. Komera, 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 komera. Oya ntabwo azaheraza. Amasezerano y'Imana we iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera we. Oya ntabwo azaheraza we. Oya ntabwo azaheraza we. Oya ntabwo azaheraza. Amen. Mana y'amasezerano, Mana nkuru itavuga amasigara cyicaro, ndi umugabo wo kuguhamya kuri Mana y'amasezerano. Mami wagize neza, hari ibyo wadusezeranije byarasohoye, hari ibyo wagiye ubwira abandi. Mana mu buzima bwacu hari ibyo wagiye ukora tukabibona, amasezerano yawe ntahera. Uri Imana, uri umugabo nyabagabo, uri umunyembaraga, uri umugabo ukomeye, uri inshuti. Yesu uri mwiza, wabitweretse igorogota, ubu siho waduhemukira, ubu siho waduta. Ndagushimira cyane Yesu, amasezerano ujya uyasohoza. Ndagushimira iki gitondo uduhaye kubaho, uduhaye ubuzima, uduhaye kugubwa neza, uduhaye kumererwa neza. Yesu uri mwiza, urakwiriye, urashoboye, uhambaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Mana kubw'umunsi mwiza uturemeye, kubw'umunsi mwiza uduhaye, kubw'umunezero wo kubaho ubuzima. Urakoze Papa, amasezerano yawe ntahinduka. Kuba tukiriho turi abakandida ku byasezeranijwe, kuba tugihumeka biracyashoboka. Icyubahiro kibi cyawe. Haleluya, haleluya. Reka dusome muri Petero wa mbere ibice 2 umurongo wa 4 kugera ku wa 5. Haravuga ngo nimumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Kristo Yesu. Amen. Imana ishimwe kubwira ijambo muri iki gitondo. Aravuga ngo nimumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu. Uyu ni Yesu. Haleluya. Umutwe w'amagambo w'iri jambo uravuga ngo ibuye rizima n'ishyanga ryera. Haleluya. Ngo nimumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe, riba iry'igiciro cyinshi. Yesu murabizi neza ko yaje mu isi, ariko abantu ntibamwemeye. N'uyu munsi harimo abataramwemera, n'uyu munsi harimo abataramwizera, n'uyu munsi harimo abakijijinganya, n'uyu munsi harimo bataramenya ko Kirisito yaje, ko yageze mu isi, Umukiza ko ahari, ariho, ni muzima. Harimo abataramumenya. Nitumwegere. Ukaba waragiriwe ubuntu, rushaho kwegera Yesu, rushaho gushaka Yesu, rushaho kwikomeza kuri Yesu. Niwe buye rizima, hareruye, ryanzwe n'abantu. Nubwo ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana yacu nyir'ijuru n'isi, ku Mana yacu Data wa twese, ku Mana yacu Umuremyi waturemye, ryo ryaratoranijwe, n'uwatoranijwe, ni uw'igiciro cyinshi. Ntuhombe kuri Yesu, nturangare kuri Yesu. We yaratoranijwe, aba uw'igiciro cyinshi, ni ukuvuga ngo aba uw'umumaro cyane, aba uwo kubahwa, yaratoranijwe. Hareruya. Ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima. Imana niyo twubaka. Imana, bwira Imana iki gitondo ngo: "Ubaka umutima wanjye, ubaka umubiri wanjye, ubaka ibyanjye, ubaka urugo rwanjye, ubaka." Ubwire Yesu, we buye rizima, aza kubake, aza nyubake. Igitondo tubwire Yesu ngo: "Wowe Yesu, ngwino utwubake ahantu hose wasenyukiye." Bwira Imana ngo: "Mana, ngwino unyubake, ngwino wongere unsubize ku rufatiro." Ngo kugira ngo mube inzu y'umwuka. Murabizi neza ko imibiri yacu, ko turi insengero cyangwa se turi aho Umwuka Wera atura, aho Umwuka Wera aba. Ni ngombwa ngo habe hubakitse, ari hazima. Kandi ngo turi n'ubwoko bw'abatambyi bwera, bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Kirisito Yesu. Hari icyo Imana yaduhamagariye, ariko iyo twasenyaguritse, ngo ni ubwoko bw'abatambyi bwera. Hari igihe tuba twarasenyaguritse no kuba ubwoko aho ngaho gukorera Imana, ubwoko butambira Imana, bunezeza Imana, bukora ibyo Imana ishaka, buhagarara bugatanga ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kirisito. Binanirana kubera iki? Kubera gusenyagurika. Ariko reka iki gitondo tubwire Imana ngo: "Mana, ongera utwubake, turaba twubakitse." Tubwire Yesu ngo: "Yesu, twubake, we buye rizima, ahantu hose twari twarasenyaguritse ujye mu bibuye dukomeze imfuruka zacu twari twarasenyaguritseho, ujyeho ubibuye rikomeye aho twari twarabomaguritse mu mwuka no mu mubiri." Tubwire Yesu ngo twubake, pardon, tubwire Yesu ngo twubake iki gitondo mu izina rya Yesu. Tubwire Yesu buri saha y'uyu munsi: "Data, kubake, anyubake buri gihe cyawe cy'uyu munsi, wubakike nanjye ndubakika." Nitwemerera Mwuka Wera w'Imana, aratwubaka. Nitwemerera Yesu, turi bwubakike, biri bukunde. Imibiri irubakika ibe mizima, kandi no mu mwuka turubakika, naho habe hazima mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mwami Imana, ndagushimiye ko waduhaye Yesu, Yesu akabaza ari ibuye rizima ryo kutwubaka. Icyaha cyari cyaradusenye, ibihe biradusenya, ingaruka z'icyaha ziradusenya, umuvumo w'icyaha uradusenya, umuruho w'icyaha uradusenya, ibihano by'ibyaha biradusenya. Ariko aho twikomeje ku ibuye Yesu, hareruya, aho twamenye Yesu, turi hano kugira ngo twubake. Hari aho twasenyukiye mu bantu, hari aho twasenyukiye mu buzima, hari aho twasenyukiye mu mibereho, hari aho twasenyukiye mu miryango, hari aho twasenyukiye mu ngo, hari aho twasenyukiye mu rubyaro, hari aho twasenyukiye kubera kugenda ubutayu igihe kirekire. Ariko turaje iki, Mwami Yesu, iki gitondo twubake. Ubaka imitima yacu, ubaka amarangamutima yacu. Yesu, wongera wubake ubugingo bwacu, wongera wubake, wubake, wubake mu mwuka wacu, wongera wubake mu mitima yacu, wongera wubake amarangamutima yacu mu izina rya Yesu. Twubake, turaba dushyitse, wowe nutwubaka Yesu. Hari n'aho twe tutazi ko twasenyutse, hari n'aho twe tuzi ngo ni bizima kandi byarabomaguritse. Twubake Yesu, wongera wubake impinduka y'ubuzima bwacu, wongera wubake ibirere by'ubuzima bwacu, wongera wubake imibereho y'abana bacu, imitima yacu. Mwami, wongera uyubake, yubakike kuri wowe Kirisito. Niwe tugize urufatiro, wowe Kirisito niwe tugize ibuye rizima, ni wowe tugize, ni wowe twikomejeho, ni wowe Mwami, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Mu izina rya Yesu, twubake Mana, tubone ko tugukorera. Twubake Mana, tubone uko tuguhimbaza. Ubaka imitima yacu, ibone uko ikuramya. Ubaka ubuzima bwacu, ubone uko bugushyira hejuru. Ubaka Mwami, tubone uko tukuzamurira icyubahiro n'amashimwe. Twubake Yesu, mu buzima bwacu uyu munsi twubake. Turaguhendahenze Mana, twubake Papa. Ubaka ubugingo bwacu, ubaka ibyo Satani yari yarasenye, ubaka ibyo abadayimoni bari barasenye, ubaka ibyo abantu bari barasenye mu buzima bwacu. Ubaka Papa ejo hacu hazaza, ubaka buri kintu cyose kuri twe mu mwuka no mu mubiri. Twongere twubakike mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ubaka imibiri yacu, umutwe wubake, igihimba, amaguru n'amaboko. Ongere utwubake Mwami, aho indwara zari zaradusenyaguye, mu izina rya Yesu Kirisito. Mu bubasha bwawe Yesu, mu gukora kwawe Yesu, ongere utwubake Mana, kuko twamenye Yesu, kuko twegereye Yesu, we buye rizima ryanzwe n'abantu ku Mana rigatoranywa, ryo ry'igiciro cyinshi. Mu izina rya Yesu Kirisito biracyashoboka, mu izina rya Yesu biracyakunda. Ongera utwubake Mana. Urakoze Jehova, ndagushimiye Yesu ko amaraso yawe atwubaka. Ndagushimiye Mwuka Wera w'Imana kuza ukatwubaka. Ndagushimiye uyu munsi ko utwubatse. Ndagushimiye ko imibiri yacu buri saha y'uyu munsi hari ibyo ugenda wubaka muri twe, hari ibyo twaburaga ugenda wubaka muri twe, hari ibiti hari byarubakitse by'ibicecete, mu izina rya Yesu. Kandi turasenze Yesu, ibyo abantu bari barubatse bitava ku Mwuka Wera w'Imana bisenyagurike, bivemo. Ibyo Satani yari yarubatse ku mazina yacu, mu ngo zacu, ku buzima bwacu, ku rubyaro rwacu, aho dusengera, bibomagurike, biveho. Ahubwo hariho Yesu, wowe wubakeho icyo ushaka, utwubakeho icyo wagambiriye, utwubakeho umugambi wawe mwiza, utwubakeho imbabazi zawe, utwubakeho gukora kwawe Mana. Haleluya, haleluya, haleluya! Urakoze Yesu, ndagushimiye none n'iteka ryose, amen. Yesu arakoze. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.